Niba uri umusore ukaba ubonye iyi videwo yanjye, genda ihute, hari ibintu nshaka kwibwirira abakobwa. Genda se, genda. Aha rero, wa mukobwa we, umusore mukundana niba atarimo kugushoraho amafaranga nonaha ngo aguspendingeho amafaranga, azayaguspendingaho mwashakanye. Ntugire ikibazo, azaguspendingaho amafaranga mwashakanye. Wowe wa musore wagumye hano kugira ngo ubyumve kandi bitakugenewe, ni ukuvuga ngo nk'umusore ukiri mutoya, niba uteretane n'umukobwa warangiza ukamushoraho amafaranga, uri gukora ikosa rikomeye cyane. Reka dufate urugero, wenda umukobwa umuguriye imodoka. Numara kumugurira imodoka, uwo mukobwa azahura n'undi muntu ukurusha ubushobozi aho azaba yaparitse ya modoka yawe wamuguriye. Reka tuvuge ko wagiye wenda wowe wa musore we umugurira wenda Corolla, azagenda yiparike ahantu, narangiza ahita ahura n'abatwaye za GRK, atware ahure n'abafite imodoka zindi zirenzeho, nibarangiza bamugutware, kubera ko uwo mukobwa nyine azagenda ahure n'abafite ubushobozi buruta ubwawe, bahite bamugutwara. Iyi video wayumvise itakugenewe, guma ahangaha ubyumve. Bazamugutwara uwo mukobwa, ndetse kandi uzarangira urimo kurira, bizarangirira mu marira urimo kurira. Bityo rero, wa mukobwa we wagumye ahangaha, niba umusore atari kuguspendingaho, nuko ari kugira ngo azaguspendingeho mwabanye. Naho ubu ngubu arabizi ko ari ikosa yaba arimo gukora. Ntabwo ndi intungane. Waba ukeneye website nziza cyane imeze nk'uku nguku, iyi ngiyi urimo kuyibona, ni website ushobora kubona mu buryo bworoshye cyane ndetse kandi bidahenze. Andikira iyi nimero iri aha ngaha, ubundi utange komande ya website nziza cyane ushaka iyo ari yo yose, uyibone mu buryo bwihuse.